Jya wihangana pe, jya wihangana. Wicaye hano, wicaye hano. Ntabwo mbyemera. Wicaye hano, ndarushye wa mugore we, wa mugore we, ndarushye. Ntabwo mashaka, hasi tugenda. Umva gushaka, wa wicaye, wicara, wa wicaye hano. Ntabwo mbishaka. Cara hano, ariko wakwicara ngaha koko. Wa kigabo we! Oya, ujye ureba ukuntu buri muntu mureke mbasize mwa bantu. Kisha nta soni. Gasasira, Gasasira, kubera iki abagore bari kurwana? Oya, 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 oya. Va hano. Oya. Vaya hano. Mureke, mureke, mureke. Nanjye ngukubite umugore. Jya hano. Hagarara. Nanjye ngukubite. Hagarara, mureke shi. Umva, umva, umva we, umva. Amafaranga nyine ari hehe waro? Nese ntabwo ureba igihe twagendeye, abajenti hari n'umwe wabonye? Ahubwo reka ndebe ko twongera Ongera gukanda ugerageze akanyenyeri, ukande. Turebe ko biri Turebe ko bukunde. Bikunda we, tongera kumbeshya ariko ko yaje. Oya, humura, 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 ntabwo nakubeshya, nawe urabizi. Cyangwa uzane mbigukorera. Akira, akira, byikorera. Byikorere rwose. Yego mugabo mwiza. Aha niho waje guhaha, niho waje guhahira. Yaje Reka guhaha. Gukorwa n'ibimwaro mbwira naho waje guhahira, kutavuga ubaye ikiragi. Wari ugiye guhahara? Ariko Mana yanjye! Nsaza nicaye ahangaha. Mpereza iyo telefone. Tegekwa n'umugore. Yigize nta n'isoni, uve mu rugo uvuga ngo ugiye guhaha, none uri kumwe n'indaya ku muhanda. Si wowe, nta n'isoni bigutera? Mbamubwire, ntabwo ndi. Oya, ndakwiyamye nawe witonde. Mutabona naje nshishije make mukagira Nakukubitira imbere y'umugabo wawe. Bikore se turebe. Nakukubitira. Ucisha make. Ndakwiyamye nawe si imbere y'umugabo wawe. Nta soni. Umugabo Uturutse mu rugo uvuga ngo ugiye guhaha, wowe urajya he? Banza wicara ahangaha, banza wicara ahangaha, ijyanye mu bimbwire, nta Ariko n'isoni. gicisha make. Ndakubwiye ngo ceceka. Abana uvuye mu rugo bari kwaka minerval, barakubwiye ngo abana Ariko ntabwo se bari. umuziki? None urimo urakanda akanyenyeri ngo utange amafaranga. Ngiye kugukubitira umugore wawe, ngiye kugukubitira umugore Iyo wawe. ntahaboneka wabikoze se tukareba? Sawa, nubwo ubona ashaje wibwira ko wampangara wowe. Ubwo nta n'isoni, mwariyemeje ngo muzajya murya iby'abandi. Nshinzwe ko ubizi ushaje gusa umugabo Iki wawe nacyo cyitwa ngo gisaziye ubusa. Umugabo wawe Nta n'isoni. Umugabo wawe utari ukuze. Ese ubu ubona agiye mbuze iki? Nanjye Ufite iki se ndashaje se? wowe? Ufite iki se wowe? Oya, banza umbwire, reka gupfuka Ntacyo umunwa. ufite, ntacyo. Ntacyo, hari icyo afite ra? Wamusize ari uko afite icyo Ibyo ari ukora icyo afite. byose, ibyo ukora byose. Ahubwo anyibwira wari Hari igihe wakanze umugore w'ibanga nkubitira umugore hano ubundi Ngaho se bikora. mutahe. Ngaho mukubite, mukubite. Wari wabona umugore wakubiswa n'umugabo utari se? Cyangwa wabonye cisha make ugira ngo ariko sha Mbabarira, mureke, mureke mukarwana. Hoya. Mujye mureka. Nta Mujye murwana, ujya. Ni wowe byose ubitera, ni mwebwe. Nta soni bamushenze we, nta soni. Oya, oya, mureke, mureke, mureke. Ngegera y'umugabo nawe koko nkubitishe kuri uru rwego sha? Buretse uriya shege yawe ndaje, ariko ndaje kuzabahana mwambwamwe, ariko cyane wowe wangegera y'umugabo ihaye kunkubitisha muri uyu muhanda, wiha kunsebesha umunsi ntura utaha murambona. Kanze ngenda, ariko urasanga mu rugo. Sha yewe Gasasira, noneho ndagowe. Reka nicara ahangaha ntekereze niba ruriya rugo noneho ndi burugeremo. Sha simbizi pe, ariko si uyu mugore yangenzaga buri munsi, yayitemberaga bisanzwe, ubusa mfashe ate koko? Sha simbizi pe, nahanyagasani noneho ninkiri rya none mwuka byaramo. Sha, sinzi ko nzongera gukunda abagore. Sha, hehe hehe no kongera gusubira kujya gutereta abagore b'abandi. Shwi! Kuko umugore wanjye nimbona nkizi rya none. Sha, reka ndebe ko nagerayo ndebe, ni ukugenda nciye bugufi cyane, nashaka nkubite ageze aho ashaka. Reka ngende ndebe rwose ko biri buvemo. Yego umugore we, kandebe kuri telefone yanjye, ariko ko kiriya kigabo cyari cyashyizemo password, umubare w'ibanga. Ndebe message. Ariko mbega umugore mwakabyara mwe we, nari nzi ko ari njye ugira amahane. Yes we, mbega umugore ni madamu Gasasira ko uzi ko amafaranga yari yagejeho da 30 yose. Nta ntacyo, nubwo bamazemo imbaraga zanjye, reka nze njye mva noneho ndanywera hera. Ndaje mpamagare chéri wanjye, ndaje mpamagare chéri wanjye, ubundi yo kumugurira akaburusheti kamwe. Ako sinambaza amafaranga nayakuye, ndamubwira ngo iki nakabyara, ndamubeshya ngo kira. Ako mbega urugore rw'urukecuru we, Yesu umwana, uzi uko angana ubukecuru afite, uzi ko utagira ngo afite ziriya mbaraga. Ye baba we, ha mbabwize ukuri, ariko uriya mugabo ngiye kumuhiga hasi no hejuru, ngiye kumugambanira na kuri chéri wanjye ku buryo azamuniga urufuzo rukaza. Nicaye muri aka gacucu. Mbega izuba riteye umujinya! Ye baba we, nzongera ndagerayo na. Ariko sha, ariko narumva mbava kayimbwa ihanuka ihiye. Ni ukuri kw'Imana, nk'umuntu wifata akajugunya inkoko nk'iyi ngiyi. Sha, abakire we, data we, iki ni igiki? Umva, umuntu ufite ubwenge ko akajugunya inkoko nk'iyi. Ayo sha, nkaka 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 nkaka, sha, ndabarahiye yewe. Umva inkoko, umuntu uzajya usigaje inkoko ajya ayizana. Reba sha, reba aka kaguru sha. Ayo sha, ariko umva, iyi nda ntago ari iyo guhahirwa, niyo guhingirwa kabisa. Sha, umva, ibi ngibi ndaza kubirya ku mugoroba sha. Inaha ameze nabi sha, imihanda aba ari imihanda shumi yanjye sha, imihanda aba ari imihanda, imihanda aba ari imihanda sha.